kinyarwanda kuri radiyo televiziyo ubwiye ntitibakunzi ba radiyo televiziyo ubwiye njya seneri dubwiye njye ferene mwiriwe turi ku kane tariki ya makumyabiri na gatandatu nzeri bibiri na makumyabiri na kane muri ku na muri sitidiyo ntangire afasha keremansi tukaba tugiye kubagezaho amakuru mu kinyarwanda agizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira perezida kagame ikidodo cy'ubwoba kiramwishe ku bw’amabi yakuruye mu karere none akomeje kwibasira abakozi b'imana bamuha ubutumwa bwayo ku byerekeye ako kajagari akomeje guteza hirya no hino no kwibasira umurimo w'imana abaturage batuye mu karere ka karongi mu ntara y'uburengerazuba baratabaza leta ngo ibarenganure ku karengane bagiriwe no kwimwa ingurane ahubatswe inkambi ya kiziba abarezi bigisha amateka mu mashuri yisumbuye mu rwanda leta yatangije gahunda ye yazabwo nko mu kigo cy'ahumba mu ruhengeri kugira ngo urubyiruko barera rutazasobanukirwa n'amateka ku mahano yagwiriye u rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane amakuru ku buryo burambuye perezida kagame ikidodo cy'ubwoba kiramwishe ku bw’amabi yakuruye mu karere none akomeje kwibasira abakozi b'imana bamuha ubutumwa bwayo ku byerekeye ako kajagari akomeje guteza hirya no hino no kwibasira umurimo w'imana perezida kagame ikidodo cy'ubwoba bakiramwishe ku bwamabi yakuruye mu karere none akomeje kwibasira abakozi b'imana bamuha ubutumwa bwayo ku byerekeye ako kajagari akomeje guteza hirya no hino no kwibasira umurimo w'imana ku cyumweru tariki ya cumi na gatanu zeru bibiri na makumyabiri na kane mu giterane bisi cyo gushima imana cyabereye muri arena perezida kagame yavuze ku bintu byinshi harimo gushima bijyanye no kunyurwa ariko ukibaza uti ko aririmba kunyurwa buriya yanyuzwe nibyo imana yamuhaye ntabwo wabigira umuco w'umuhango no gushima gusa bagira icyo ushimira kandi ufite mu ruhame kuko no gushima gusa buriya wakikugwiriye utari uzi kivuye cyangwa utakoreye urashimye byokoreye ushyizemo imbaraga bikagira umusaruro uvamo urashimye n'ibyo ariko ndashaka kugira ngo twumve ko gushima naza no kubigerageza kubihuza n'izindi nyigisho gushima ntabwo ari gushima gusa gushima harimo nukubihuza mu kinyarwanda hari ijambo nkunda ryitwa konyurwa wanyuzwe iyo aba anyurwa yari kwishimira imibereho imana yamuhaye ntage kuyishakira ikonga aho waba wujije abakongomani amahoro n'umutekano bityo benshi bakaba bakomeje kubisigamo ubuzima paul yirirwa yirata ko u rwanda rwihagije mbese ko abanyarwanda babayeho neza ariko ntibanyurwe gusa nubwo byitirirwa abanyarwanda ariko n'ubundi ni agatsiko k'ibisambu bikorana n'ikuzimu kiyimitse mu rwanda kagambiriye gukirira mu maraso y'abana b'u rwanda n'ayo abaturage b'akarere batangaho ibitambo perezida kagame yakomeje avuga amateka u rwanda rwanyuzemo n’amabi bifite ni uko bitanga umwihariko ku bantu babareba yavuze ku mpamvu z'ubudasa bundi ko bugaragara mu mashusho abiri harimo iy’amateka mabi cyane muzi ukuntu u rwanda rukomeje kwamaganwa ku bw'akajagari gakorwa muri kongo gusahura amabuye y'agaciro muri repubulika ya santarafurika mu binombe byaguzwe n'abavagineri b'abarusiya aho abo bavagineri bahaye gasopi inkotanyi ko nibongera kubasanga mu binombe batanzemo akayabo bazakizwa n'urusaso n'andi mabi menshi bagenda bakora hirya no hino iyindi shusho ni uko bava muri ayo mateka no kuyahindura ariko ukibaza ngo bayahindura gute poro se aremera guca bugufi ahagarika amabi yose amugaragaraho noneho abe yakwihana abe nka poli intumwa dufite amashusho abiri ishusho ya mbere y'amateka mabi cyane pe tukagira n'ishusho ya kabiri y'ukuntu abantu bashobora kuva muri ayo mateka no kuyahindura ayo mabi cyane kagame yakomeje yibasira abakozi b'imana bahora binubira gahunda ya leta fber yashyizeho yo kugabura amaturo n'icya cumi cy'imana Baka bakamuha n'ubutumwa bw'imana bwerekeye ihirima ry'ingoma ye mpotozi n'ingaruka rizagira ku banyarwanda kagame yarabatutse arabandagaza yose birimo wenda inyungu z'amafaranga ariko hari n'ibindi udashobora no kumva niba pe na n'inyungu z'amafaranga ariko bikunda kumva ukubwa muzi kubwira abantu ukajya mu bantu ukababwira ngo murabizi eeeh ni munsi muge munyoboke narabonekewe nabwo yo kuba izagenda birya n'ibijyana murire ibiti mujye mu mashami yabyo ku bari wazamutse ubwo uba uri hafi n'imana niba wazamutse bagiye mu mwanya reka ndavuga ibiriho ibi bari mu mwanya mwari mukwiye kuba mwuzi cyangwa mwurwanya abandi bagashora abantu mu buvumiro umuvumero ukebutsa n'umugende n'imigerana iyo ngiyo kure wumva umwuka utangiye guhera ubwo nyine baswikinze mu wundi mwuka kagame yavuze ko yiteguye guhangana mwatanze imipureshoni nk'aho mu rwanda u rwanda rwahagurutse rurwanya kwemerara urwanya amadeen urwanya ibintu ubona biba byandikwa niba arahangana n'ukuboko k'uwiteka akamunesha sinamenya ariko burya ijisho ribera aho kureba reka tubitege amaso hanyuma ibyo ngibyo nabibarekere nabamushaka guhangana muri ibyo umwere umwiteguye ariko ugende yiteguye abaturage batuye mu karere ka karongi mu ntara y'uburengerazuba baratabaza leta ngo ibarenganure ku karengane bagiriwe no kwimwa ingurane ahubatswe inkambi ya kiziba inkuru ku buryo burambuye nandi kumana ado ado ijambo ni iryawe abaturage batuye mu karere ka karongi mu ntara y'uburengerazuba baratabaza leta ngo ibarenganure ku karengane bagiriwe ko kwimungurane ahubatswe inkambi ya kiziba nk'uko tubikesha radiyo ijwi ry'amerika abaturage batuye mu karere ka karongi mu ntara y'uburengerazuba ahubatswe inkambi ya kiziba baratabaza leta aho y'imyaka ibiri makumyabiri n'itanu baratanze ubutaka bwabo ngo bwubakweho inkambi y'abanyekongo none amaso yaheze mu kirere ku kungurane y'ubutaka n'ibikorwa bari barakoreyemo harimo amazu y'ubucuruzi n'ibindi bagombaga guhabwa na leta ikibabaje kandi giteye agahinda ni ukuntu abo baturage basirisimbye igihe kitari gito ariko bagahezwa ku cyizere ko bazarenganurwa bagahabwa ingurane basezeranijwe gusa ntawakwirengagiza ko iyi leta ya fpr atari ubwa mbere irenganya abaturage bayo kuko uyitakiye wese ahizwa ku cyizere ko izagikemura ariko ntihagire igikorwa akaba wamugana ngo uwambuwe n'uwazi ntatigata none se warega umwana ku mubyeyi we bigatanga iki nk'uko twakomeje tujya tubivuga mu makuru yacu aho twagiye tuvuga ku baturage bagenda bahohoterwa n'ubuyobozi mu rwanda aho bagenda bamburwa ibyabo bakaruca bakarumira kuko barega ntihagire igikorwa ndi kumana nado eri teve ubwiyunge abarezi bigisha amateka mu mashuri yisumbuye mu rwanda leta yatangije gahunda yoza bwonko mu kigo cya nkumba mu ruhengeri kugira ngo urubyiruko barera rutazasobanukirwa n'amateka ku mihano yagwiriye u rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane tariki ya cumi na karindwi nzeri bibiri na makumyabiri na kane mu kigo bita icy'ubutore cya nkumba mu ruhengeri hatangiye amahugurwa ku bari bigisha amateka mu mashuri yisumbuye aho iyo gahunda yatangiye ku bari bo mu ntara y'uburengerazuba mu turere twa rusizi nyamasheke karongi rutsiro na rubavu bagera kuri magana ane na cumi ayo mahugurwa cyangwa iyoza bwonko ry'abo barezi rizaba mu byiciro bitandatu bikazitabirwa n'abarimu bo mu gihugu cyose bagera ku bihumbi bibiri magana cyenda mirongo ine n'icyenda iyo gahunda ikazarangira tariki ya cumi na gatatu ukwakira bibiri na makumyabiri na kane leta ivuga ko yateguye iyo gahunda ivuga ko abo barimo bagomba kugira ubumenyi bunoze mu kwigisha abanyeshuri biga mu mashuri makuru iby'amateka cyane cyane ku mahano yagwiriye u rwanda mu w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane aho leta ikomeje kuyagoreka ivuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi kandi mu by'ukuri ari jenoside nyarwanda kuko mu moko yose barapfuye none se ko bavuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi hanyuma bakaza kuvuga ko nta moko aba mu rwanda muri iryo yicwa ry'abatutsi bose bahise barangiraho mu rwanda burya ntabwo ushobora gutwika inzu ngo uhishe umwotsi ukuri ku mateka y'u rwanda ni uko rutuwe n'amoko atatu abahutu abatwa n'abatutsi naho ibindi ni itekanika ryo kugira ngo fpr ibone uko yikubira ibyiza by'igihugu yonyine igitangaje ni ukuntu leta ya fpr ikomeza kugenda igoreka ayo mateka ndetse bigeze aho gutumiza abo barimu kugira ngo bose bagendere mu mujyo umwe wa fpr kuko hari abayigisha ukwari none leta irashaka ko urubyiruko rwibagirwa ukuri ku byabaye muri ayo mahano yewe bariya bo bameze nka bo abandi bashatse guhisha urupfu rwa kirisito bakagurira abasirikare ngo babeshye ko abigishwa baje baramwiba ariko se ushobora uguhisha ukuri kw'ibyo imana yashyizeho abareba kure nizera ko babona ko intebe y'ikinyoma iri bugufi cyane bwo guhirima ahubwo abakunda Rwanda bose bashyira ubwoba maze mwirebere uko iriya karinga nshya n'abambari bayo bagiye kugenda bimye izi abanditsi batandukanye bazi ukuri kuri ayo mahano harimo uwitwa sharire onana uherutse kuregwa n'u rwanda mu rukiko rw'ubufaransa ngo apfobya jenoside kandi ari uko avuga ukuri hari n'abandi basobanukiwe n'ukuri ku mateka y'u rwanda ariko bose bagashyirwa mu gatebo kamwe ngo bapfobya jenoside shuti bakunzi ba radiyo televiziyo bwiyunge ya seneride ubwiyunge efereni mwarimu duteze amatwi muri aya makuru reka tubashimire kuba mwadukurikiye ariko kuba tutatangiranye twabibutsa ko amakuru yacyo yari agizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira perezida kagame ikidodo cy'ubwoba kiramwishe ku bw'amababi yakuruye mu karere none akomeje kwibasira abakozi b'imana bamuha ubutumwa bwayo ku byerekeye ako kajagari akomeje guteza hirya no hino no kwibasira umurimo w'imana abaturage batuye mu karere ka karongi mu ntara y'uburengerazuba baratabaza leta ngo ibarenganure ku karengane bagiriwe no kwimwa ingurane ahubatswe inkambi ya kiziba abarezi amateka mu mashuri yisumbuye mu rwanda leta yatangije gahunda yo nko mu kigo cya nkumba mu ruhengere kugira ngo urubyiruko barera rutazasobanukirwa n'amateka ku mahano yagwiriye u rwanda mu 1 kimwe magana 9 mirongo i na kane reka rero n'ubundi tubashimire mwe mwese mwarimu duteze yombi muri aya makuru tubategurira ngewe wayabagezagaho ntirafashe akirimansi reka nshimire abo twafatanije kugira ngo amajwi abagereho gatanu kuri gatanu murakoze ntaho uba utaho